No, kuri rwose. Waryamye nari ko kare. No, kuri ku Imana. Oh, mega kazi. So, nuna kushiru. So, ukonje cyane ubuye. Ye, kuri cyane we. Si, turakimwanya mu mbere na mbere abanza. Kore gawo. Nuna rwo ngubwo wenda zapfa yuhamba nari. Bitu. Ko nacyo. Ni borse vuba vuba. Reka ngusetse rero akine je bundi nje kugisimenya. Kagira inkuru. Umujama ambwira ati nguzi n'ibindi. Ati ngwino ngukubitiremo. Shana naragiye ngeze nyikinjira muri birabirori. Tamura ningagarira ambwira ati ngo tsigarira ngongo hano kuri no modoka ngo yindebere. None iyo ngagaye noneho yari yanasinze nazi byirimo. Kumva mbona isize ko nake nifunze irarageze. Ese nkora mu ruveni nyiri byono nawe nahise mwishyura ariko umve ngo kugeze namasa nabuze na ifeke fo icyo kibebe se bimeze bite wahora niki asubwo nawe uje shyira mu gaciro mana ubwo umuntu aragutwaye cyako cyo nanjye umenya ahantu aba byonyine nkamenya ahantu aba gusa bambwiye ko aba mu ntara ikiyo na fone ye niriho asimani ni ibi kiba wambaye gasike udusiripa nyine mba niyambaye nyine Kwakundi uba wiriwe mu rugo bakabake ni ikintu turi kudusiripa nyine nawe urabyo mbwa kino ahubwo ubuze bw'ikigiwe nyine yo ku modoka nyine nanye meta numva ni hatari ahubwo nanye nanye mu terestore hari iki baby urabizi gira uti bimeze bite kubimbaza ariko Kabari inkuru rero. Kari yamagara wa muntu wanjye niwe wagira icyo mfasha. Wa kintu. Ahubwo cya kibebe nanjye kukubwira mu kanya niwe nkwita aho story. Nicyo cyari kiguhamagaye se? Wabimenye Imana. Nicyo tu. Ahubwo mu kanya nonyanye uvugishe neza. Banze ndasire shamba babanze ndasire kaza fita amatsiko. Ahubwo ugira ukuntu kimeze? Oya. Ye baba we. Umuhungu yatakayemo shawo. Uzi ukuntu ngo natakayemo? Mani gifite amabuno guke tagize gifite intege warunuwe naje cyakubwira sama by'abarimo se bro wanje hari ikindi yetsigeye nirazamanika ahubwo ndasira imirongo musaza amuvemo dore dore nsanze nawe ari yari kabisa oya nari ibi nanjye mu kanya ndacumba kajya kureba icyo cyane nyine tu shano kuri felicitation biguhire kanayi subire ku muhigo ndabona nazi nari buti kumwe nzangubwira Shout to Mama Karama, the Ninjanda Marina. It's not a man, Narasas, the woman. You know, Yakuma Chicken Yaku Pagas, Shatri Kumu Sas. So I saw. Sinziye nasinziriye
Oh my god, kuki wasinziye se karushire? Ese waje ryari? Yesu we ni. Ako kuki usigaye utahutinze wa mugabo we? Maze no kurambirwa ijoro rya wasigaye. Kanze muramye imyenda rwose. Muremi akazi k'iminsi basigaye rwose ku ruganda rwose basigaye rwose badutinze rwose. Ntabye akazabona wanyuze n'uba n'ahandi no mu bandi bagore. Oya ntabwo nanyuze mu bandi. Kuko aya masaha usigaye utangiye ntabwo nzaza kubyihanganira. Nta kintu kimpangira mu buriri wapireka reka. Njye ntabwo nabyihanganira. Ndi gutegura anive yawe niyo mpamvu. Ntabye anive sa anive niyo yanzanye cyanzanye ntacyo uzi. Naciye ku karimantasiyoni ndi gushaka uburyo na. Ayo ibyo arimantasiyo ntabyo nshaka ibyo nshaka urabizi. Ese iwacu ntabwo narya. Musunda amasaha saa munani wari uri hehe? Sheri ni ukuri rwose waryamye nta ariko kare ni ukuri kw'imana awushyira mbega akazi se wari urunaku sheri se gukonje cyane uvuye uvuye gukonje uryamye hari amamoto ari hariya kuri kaburimbo niyo mba naciye rwose gutega moto nawe urabizika ari ikibazo muri za ruvuye ko nzi ko ukorera hafi nyine hari ukuntu bari batubwiye ngo ejo nkari amadosiye tugomba kuzuza niyo naciyemo yo kujya manzi ntabwo raporo mwagiye kuyikorera ayo madosiye se twagiye ikibungo rambeshye tumu ngo ariko wari unkumbuje nari nkumbuje yesu we ni ukuri naje noneho umunsi noneho ubu ndumva ihwana ndimo byatanze umunsi biragenda neza gahunda iraza kugenda fresh narebita shere ni ukuri ariko ndanagukunda buriya ni uko niko aba ari akazi na stress mbese ayiwe umunaniye ariko nawe ariya naje gatoya neza ko ndi kuvuga ngo ndagukumbuye ukantera umugongo uretse manzi hari agatekerezo nari ngize ariko se buri munsi uzajya uhora mu bitekerezo ujya reba hano hindukira hindukira buri munsi uzajya uhora mu bitekerezo reba amaze amezi atatu yose utampereza gahunda ubuse bimeze bite shiri ntabwo nakwima gahunda nigiye ndi kugira ngo baseka ndyameho iminota itatu nabyo iminota itatu nese uzi ko nazanywe ni iki ngewe oya basi oya ntabyaho oya mbwira umva mubwire shit basi mba please oya nabya please ngenda shaka umpaye nk'iminota nk'ibiri basi oya nta minota ibiri ameza atatu yose maze basi kamuri kimwe hanze nkuri sawa ameza atatu yose maze njye nakwihanganira afazari wabyuka ukagenda uyu munsi basi kansenge oya ntabyo gusenga nasenga ariko ihangane uyu munsi basi ugerageze sheri ntabwo ubona yuko ari gahunda ase mwakangutse sheri ako nk'iki kigabo nzakigira gute iki gicucu kigoryi imodoka igeze amajoro ntiwumvira umva sheri se wamugore basi terura mushanje oya ntabwo mbyemera cyangwa uranabyikorera Abagenzi si nk'uyu mugabo kuko mana yanjye nk'ubungubu nzabigenze kandi ndebe telefoni ntibamagara umutipe uzajya nkorera gahunda kuko njyewe ibi ngibi ntabwo nabyihanganira reka abe no kunkoraho abe no kugera gute reka imodoka zigeze amashyamba mpashya mu mujyi Alo? Umeze ute se mwana? Umeze neza? Shava impamvu mwamagaye amasaha se yewe babyanje byananiye tu bananiwe gusinzira gusa ariko ndagushaka
Shaka wapanga umunsi kazaza kunsura. Aho umugabo se, umugabo wahise ko nta mugabo mfite. Ubu ngubu siko maze amezi atatu ntarakora igikorwa kijyanye n'umugabo n'umugore. Kandi nitwa ngo mfite umugabo, se urumva ntafite ikibazo. Umva ukuntu kirimo kiragona. Basi ejo kabisa mbabara tuzahure, twipangire rwose pe. Kuko nanjye aho bigeze rwose. Maze kumva ndwaye pe, umugongo wo mu nda, haba hanjye hamereye nabi. Sawa ndakwiteguye. Kizaba cyagiye ku kazi ejo, kizaba cyagiye, gishobora no kutanagaruka. Sinzi ikibitera, wenda wabona hari ahandi anyura. Sawa gahunda ni iyo. Ngo si hangana nakire uri kugira ngo ni wite ku kazi. Suka ni ko jo wundi bari bagiye kumara mbabara rwose ni ukuri ndakwiyamye. Urumva? Umva? Ahubwo uza kugiye no kwa asiyo ni abagore amafaranga sibyo sheri? Sawa. Ngo si iki gihe cyane ahunganye n'abasore rwose badashaka rwose. Uraza ugiye se, toka agenda n'ushaka ukomeye. N'ubundi nta kintu mariye rwose. Maze ntihamagarira umuntu binyamurira, n'ubundi amezi angahe yose maze ni menshi. Reka nihamagarira wa muntu wanjye niwe wagira icyo amfasha.
kandi kubona uwo mfite warutwa n'utabaho dutwa n'umupfakazi rwose dirisha yanjye nayo wa mukozi wiwanjye nasuka ajya kure nimba muri matera ah bicyatsi pe wiwi sheri sinabwo ibuka cyanjye ninjoro nkuhamagara gahonda adafite nagera ngo rero uze nyine uze kundeba mu rugo cya kigabo cyanjye yewe ni umugabo se ahubwo arenza no kuba umugabo nimbwira umuntu utakimfunga utamaze igihe kinini cyose amezi ane nta kintu akora ngo rero wakabaye hafi nyine ukaza tukagira ukwagira uko ngenza pe kandi kumva amerewe nabi simbeshye ubwo nta kintu agukora nijoro ariko ko mama yanjye abagabo babaho ntarubwo ngubwo wenda zapfa bayimuhamba nahari zitu ngaje aya bagabo ngabo ngabo baba ndaje ndaje naribi aye nari ndimo nita nuko madirisha yanjye umukozi wanjye mbona mbona nta gahunda afite akajya kumwiruka sawa sawa ndaje Chala we, ari koma dama bime nyame rana kuti chala. Ah, chala goes. Aye mara nire, yanda jumu kure rumu tipe. Che wale ro chowe. Aye kavisa pe, wakaboni ngawe kavisa. Ako jiru bangu kuzevu abwa ukundi kumbu. Ndabari n'icyo kunywa turagiye turakinywa nyuma mbere na mbere abanza dukore gahunda pe sawa pe